ihame ry'umunsi muri kumwe na Revera Prophet Ernest NYIRINDEKWE. Nk'uko mubizi turi mu mwaka wo gukira ku buzima bwawe, ku bugingo bwawe, ku gihugu cyawe, aho uri hose. Warubizi ko Imana yabyikorera? Warubizi ko icyo kibazo urimo warubizi ko Imana yakirangiza? Yesaya 4:11 haravuga ngo ku bwanjye nzabyikorera, nta cyatuma izina ryanjye ritukwa, kandi icyubahiro cyanjye sinzagiha undi. Amen. Uzi ko ibyo bintu wahamagariye abantu bikanga? Uzi ko ibyo bintu wagerageje ntibyemere? Uzi ko aho wakomanze ntibagukingurire? Uzi ko aho wahamagaye ntibakwitabe? Uzi ko aho washoye ntiwunguke? Aho wahinze ntusarure? Wari uzi neza yuko uyu munsi Imana yabyikorera irengera ibintu bibiri? Icya mbere, irarengera izina ryayo, ntabwo ishaka ko izina ryayo ritukwa, kandi icyubahiro cyanjye sinzakiyambura ngo ngihe undi. Nyemerera dufatanye muri iri sengesho ry'uyu munsi. Bwira Imana ngo Mana, ndakwizeye, bikore. Kabiri, urengera icyubahiro cyawe. Shoje nkubwira ngo wibuke uriwe, kuko biri mu bigize amahame. Shalom.